Urumva, ntabwo rero nigeze, nibyo naravuze, mbiteramo n'agaterime, ndavuga nti numvaga nari abaturage bari gushimishwa no kumva wenda bavuga bati nk'umwana wa perezida yajyanye n'ikamyoneti aha n'aha, yahaye nk'abaturage aba n'abi ibyo kurya, wenda twanase turubyiruko tugenzi twe, mbese donc nabivugaga nko gushaka kuvuga njyewe buriya mfite uburyo nagira ikibazo nkifuza ko wamba hafi, sibyo? Ariko ntabwo bivuga ngo uburyo nifuza ko wamba hafi nibwo undi muntu wenda yifuza ko wamuba hafi. Birashoboka ko hari abantu bakunda ko umuntu ababa hafi cyane, hakaba n'abandi wenda bashobora kuba babikunda mu rugero. Njye nshobora kuba rero narabivuze nk'umuntu ukunda ko mbese Buriya niba nk'iyo ngize ikibazo tubona wamba nka hafi Cyomoro, cyane. nka Cyomoro yaje hano muri Kimironko, tukabona Ange yagiye wenda tuvuge bakajyana nk'umuceri, nk'ahantu akajyana cyangwa nk'umuceri, akawunga, wumva nk'akawunga. byungura iki? Byari njye nkanjye ubanza ahubwo uwo munsi nari gufata mikoro nkavuga nti ndashimira abana ba perezida, ba nyakubahwa perezida wa repubulika, kuko biba binyeretse yuko tubari no ku mutima bazi.